Giye Yaje munini kwiba zayo ziratabara. Yaje munini mwango. Yaje Yaje munini amashyi. Biraje kumukami. Amashyi munini mwango. Mu byanga birahatinda. Yaje munini mwango. Guhana amashyo n'abahizi. Yaje munini mwango. Rakandagira igatera. Yaje munini mwango. Gucuke zikahasama. Yaje munini mwango. Ababyeyi bakahavoma. Yaje Yahorawe mama warariraye. Yaje munini. Yaje munini mwango. Akamutahira iwacu rero reka bwiza data nikaze. Azaciye kosa amakoma umunyoni ndetse na Rudasungu mukataza gezirungereye mu makera ya Karambo, maze we nuko isari n'isazi zibuza gusoma, isari n'isazi zibuza gusoma. Yabuna ababyeyi banjye bazaciye mu cyondi wabo wa Nyankambwe, bananu ni ariko aho Steven wanjye genda gukunda ngakugira ingabo ngagukingira abagenderezu mwanzu bangara gahumanirwa, mwanzu bangara gahumanirwa. Ndakohereje kuri telefone. Geziraye mu makera ya Karambo nuko isari n'isazi zibuza gusoma zica mu cyondi wabo wa Nyankambwe. Ahantu nisangiye na Gasambwe burya kera bahitaga ni Kigarama. Muntu wamaya amacupa atanu nturamenye urekera aho nyabona wa mugabo we ntaza gusinda ngasakariza inka nkazisiza mu nsazi zikona amasaka y'ino kandi nari nzimuye nzisura bikaba ari urubwa mu bakambwe. Nuko icyo gihe zirarira ku ijoro zirarisha imbabazi zirambirije mu bishyito zonye ibigori babeshyera imbogo. Kamashengeri banywanyi banjye njyewe nitwa Muhire, Muhire wahiriwe n'Imana nduwa Rwaburindi ngoma rubundi. Njyewe ndi umwene Yuhi burundu ntabwo nkoma abazungu njye nkoma abakara. Ndi wa wundi data yabonye mvutse nduru uje ajyana mu ishuri nanjye nkunze rukeba ndarikatira mbonye nzitwi nkandagira bitabo niga ubwenge nsubira gusoma. Burya uwa Rwaburindi njye ntabwo ndijije ndajijutse. Ariko iwacu nta kazi ka muntu ntabwo ari agatsimbano n'imbata zirimo rusingizwa y'inda ndende na Rwatagugu n'agahama, zirimo impagu na Ruhatambuga, zirimo imfizi ziri kizizi n'igihora ikeye ku mugaragaro. Yabuna we mureke nivuge nsakaza ngira ngo ntahubu kwiga Isenyi babyeyi banjye. Yabuna icyo gihe nirahira ubwende ntirutete igitereza bakabaza impamvu ivuye ku mafaranga ntirutete iki yabize ubwende igira ngo ikangaranya abakambwe. Isenga zipora minambuka ubwoko ntibwamuga mvugamirwa n'umuhumuro wa Gatovu ni n'umuhumuro udahuga inshuti kandi nawe ni sebuja w'inyamanza. N'amabete mwiza wa Mubagenge nawe yampaye Rucyahangegera na Mupenzi mubene Rwamba ntabwo yagize hagararaho. Muramusingiza mu gitaramo no mu biterane ndamurata nuko mbashengeye. Babyeyi banjye muragatungira inka mu bwatsi rugira byiza bahe kuramba nanjye muhire wa Rwaburindi muranisheje ishema ryancengura nkabarata barutakisha yasanyandwi ruzirabuka ibiravumiya kiruzira bwoba zivuga ibigwa amateka y'indinganire zirasakaza zituruka ingobwa imbeho n'umurazo naho bwo gukomera bwa kini kivuguto ngo burya inshyushyu ishyushya amaraso y'abasaza ariko indangamirwa zambaye imyenda ngo ntacyo njya nkunda nk'inzira kurutwa ikagira agasuzuguro k'akaberero ku muzungu ayibona ikimero yizihirwa no kuyifotorera mucunga neza ruziranenge mukubita umugeri biramugaritse mase mu maso agize ngo aragurukana agaseseme inzira amagambo iyo nkuru yamamara i Buraya ngo burya izi iwacu zogeje umweru umwanda n'imanzi n'imbyeyi ntizahanzwe na Rurema kandi uzikunda arakabona ijuru. Igitetesha abatoya inkuka igakunkumura umutindi inkunzi ikankundisha abaturanye imbabazi ikababaza batayikundisha mishenjagirana isheja amahanga yateranye bemeje yuko nubwo imahanga baturusha amataje batazigera baduhiga gutunga iwacu rwa Gasabo. Ariko mu nkundire mbabwire Rumaramwaga yazanye urukundo mu banyarwanda abanyamahanga birabayobera baza kwirebera ibya izo mu gishwati babonye ruhamya bayita ruje rugango ndaterera ntijami ntiburya narize turabatunza batazi imisego ntimumbeshye. Igihe mbakamiye rudashyikirwa inshyushyu bashyuhije mu mutwe amadovize bayansigiraho uwarwaga uburindi nyagura umunyu w'imeza mihigo imaze imyaka 7 itararumanga. Ariko bambajije uko nitwa mwiko ko ndi rugamburuza bamwigimba ndi inganga bibereye ingabo n'ubukombe bashimira imyato nitwa rukinga rw'inkomere ndi inkuba y'imirindi n'indi minega bavuga isonga ingabo sinikanga urugamba ndi imbera gutebuka ntiruteberwa mu mahura rugamba baganitabara inyamanza itari inyoni ninjye mushumba w'iza data. Ariko saa sita z'ijoro amahirika numva impyisi irahumye nibuka neza ko ntayigurana rusenga mihigo ninkwice nkwirahire uwawe ni Rutaganzwa umuheto wanjye ni Rudatinya rukinga mu birimba ndayigaritse mu gitondo ngenda nituza nk'uwahetse Nyagasani. We kumbigamira rukanika abakuka ni intwari ya songa sema nyagendera inkenzi zikankeka imbona butaka imyambi itagoramye imfizi igaruzwe neza. Uwisaga sagutse ku 9 mutsinda ku cyambu ngaruka ndese icyuma rukomye imbere sinahunga inyuma sinasubira inyuma ntahanise rwesa ntambara ndi umushumba barakubana ngakubita bakindikita ngakindura uwa Rwaburindi nkoma rubundi sinjya mpungika n'amabandi ndi imfizi y'ingwe ibangurirwa intambara yakiri ihanagurika. Amashyi menshi cyane wadushimira Muhire. Kagasa n'inzobe yanjye rero cyane kambanze niyerekane iwacu. Araje Muhire washize ubwoba baratikura abanzi rutungura u Rwanda babisha nk'inzingabo Rwaburindi sinjya rwagasuzuguro gira ubushongore n'ubukaka inenge yanjye ni ugutarama naje ruti bavuga umwimiriza agakuka ivugiye mu rwamo rw'imbundi mbongera mihigo zibyina rwaserera ndakotana bagatinya nagera mu rugamba zigata imiheto ndi mugabo mu nka nyiraza zirimo sindakagira umusore imfizi isimbutse korona. Ariko mbigamira rwishongoza imbaraga intwari zinaniwe nitwa runanira inzovu Rwaburindi yibarutse ingenzi sinjya nterwa ndatera ubwahuranye n'ubuyuhi busanga bw'umubiri wa Rwaburindi akotana ngira ngo nacogozwa n'abanyamahanga baranyeganyeje nkomeye nka Dawidi wanesheje Goliyati. Terasakiraga ni umubambano niw'igicuku ndi n'umuravumba ujya uvumbura abanyabwoba nagishije impamvu yankwaniwe na Rubundi igikundiro mu bahungu ishema ry'abasore sinjya nsobwa ndasogota njya nsangira abiwacu bakera ucureza burya ntawabendereza ngihumeka buriya kunkoresa ibirori. Amashyi menshi cyane dushimira.